muraho neza amahoro y'Imana abane namwe nyagasana akomeza abandindire ndashimira buri muntu wese uri hano kunkurikira ariko mfite agahinda mfite gahunda n'umuntu uko turi busangire saa sita none ubu ngubu saa kumi n'imwe ziri hafi mwibaza niba turi burye ibya nijoro niba biri bugende bite yatinze kandi nari nakoresheje ibyo ngomba kurya bibonetse ndavuga ngo reka nirire naza arasanga mbigerere gusa ibintu ndi bumukorere ntabwo bibaho uzi gutegereza umuntu mugiye gusangira mwese mushonje tumaze iminsi ibiri njye nawe tutarya kubera gahunda twari dufite ngo yo gusangira twarabyumvikanye yuko tutagomba kurya kugira ngo tuzaze turye tubishaka tubikunze tunabikumbuye umwana w'inshuti aranenguha mpitamo gufata umwanzuro wo kubaganiriza hari abantu bambajije ngo kubera iki hari comment mbi ntajya nsiba ngo mu biganiro byanjye njye mba numva nta mpamvu yo kuzisiba mba nshaka ko n'uwo muntu hari umunsi azabyuka ari muri modu nziza akavuga ati nyine wenda agasubiramo akareba nk'ibintu aba yanditse akabona ntabwo bikwiriye nyine akigaya byibura agasaba nk'imana akavuga ati umbabare imana ntabwo nzongera nibyo bikomenta ubwe ku giti cye wenda akabisiba yumva bishoboye akanabisiba no mu mutwe we ahantu hose cyakajyaho umunsi akandika ati mumbabarire izi komenti zari izanjye z'ubufuzi imeze nabi abantu ntimugakomeze kwibaza impamvu nasiba komenti mbi njye na bene hari igihe abantu bazahinduka kubera njyewe mwanyo watagiye kuri cyase super kumubera nk'aho utari umwumbuye kubera ukuntu wambeshye nta rukumbuzi rukirimo ni karibu mabuja merci umutima wanjye uraruhutse bakiriya beza bakunzi banjye mana dore umuntu nari ntegereje nguyu biju twapanze ko tugomba kumara iminsi tutari kurya kugira ngo tuze kurya none yazanye gahunda zo gutinda ica amande oya yimurire mu nona mu kiganiro nibyo afite iyindi iyi se ko ari nkeya mbwira nyumwe nona hanyuma fanta imwe se shaka n'ibindi biryo ibaza ibiryo bya saa sita turi kubirya saa kumi n'imwe turatahana ngusongera kandi kawunga nzi neza ko abantu bankurikira uribuka planka nagukora imbere na mbere nanze ko ari umfite kuko ni njye wo kwibukisha nyine sinzi ukuntu mbyo wagira ko nukubera inzara ntabwo nakubwira isigano no kubwira planka reka nkubwire urambwira wowe abantu benshi babonye nagukoreye planka ngo ari ku mana ngo uri kumva ukuntu ngo bije ngo wari umusajije noneho abandi akajya bambwira uzamuzane narazibonye komenti wazibonye ubundi komenti nabonye abantu bose bamaze ubwo na timu bamenyeza ko guhemba ngo naguwaje shana ndimo ndita ku mwana iyo oh icyo cyihorere nyandurije impunzi imyenda akeye yes niyo kumva bihangana hari abantu baba bazi ko wenda atari ngo wenda ngo kubera iki nyine ataje cyangwa kumva ko tutari inshuti njyewe na bijo umunsi umwe tuzabereka tuzashyiraho udukamera kwa tundi tutavaho ukuntu biba bimeze ariko ntabwo tuzabereka cyangwa tuzaye nawe oya ntazirimo badutuka ariko nta kibazo na kimwe kiba kirimo kuba atari ahari yari ari kwita ku mwana yari ari kwiyitaho hari impamvu itaratumye ataza kandi nayo itari mbi kandi nta rwango ruba rurimo rero uyu munsi ubwo bakubonye ahangaha turi no gusangira ndibaza tubahaye igisubizo cyuzuye ngenda umunyamugisha ahantu hambere ugaragaye bwa mbere nyuma y'igihe kitari gitoya
YouTube ya mbere bijagaragayeho ni ingiye rero abantu mwazanye utuntu tudasobanutse mu bukwe bwanjye ngongo yarebaga nabi ubundi si umuzi ko ari kumbona bijo nijye turi kuvugana ziraho ngaho ntagareba ariko arwaye amaso kandi hari abantu batazi ko cyakora nk'umuntu ugukunda nyine unagukurikira cyane arabibona ko ufite ikibazo cy'amaso nyine ukuntu wirebera gutya nk'abashinwa narabivuze mu kiganiro nakoze kandi ko rero bijo yakubitanye n'izuba mugahura hari igihe atakubona none se bite ni byiza mwana wanjye ni byiza sha nimeze neza ndashimira abana bameze neza umubyeyi we abana banjye bari gukura cyane sinibaza impamvu abantu batazana pampa ngo namamaze kuko abana banjye pampa zose zibahora zizengurutse kubera zibanga ndetse uzamaze ubu simbi nzajya mwambika imwe oya ndashaka kuzajya mwambika imwe narangiza nyine muri icyo gihe abana ari batatu kampani eshatu zigushaka ehe buri mwana yamamaze umwana yamamaze uzi ubwenge kuko ntabwo bose bajya kuri papi niba uzi ubwenge shaka washatse ukuze hama wowe bagushyire ku kirere kuri rangete njye najya kuri rangete abana batatu kuri pampa kandi pampa zizwi cyane ntabwo zirenze eshatu izizwi inyinshi zirahari ariko izizwi ntabwo zirenze eshatu n'amafaranga hari abantu batazi ko bamaye akazi yaba ari umugisha ukomeye babona bakiri tugiye gukora uzafata abana batatu buri kampani yose ziya pampa mubasi mbabwiye ngo reka unaberewe ngo reka umwana wanjye aberewe na pampa yanjye bishyuye muri pampa tugenze uyajyana muri buri kampani ikora pampa nzabikora nzabikora pe irya sha bon appétit none se hari nyikira ni wowe kandi ufite hari ifoto yanjye nawe reka nkubaze kugira ngo ifoto tuyigereho wibuka ahantu njye nawe twahuriye bwa mbere umbwire umwaka n'ahariho amatariki wenda n'ukwezi wapi twahuriye cumi na karindwi na cumi na karindwi hoya bibiri na cumi na gatanu ari na gatanu wapi umuhungu yanzu ahuriye kimironko bwa mbere yego kimironko ahantu hameze nko ku mashuri ariko hari nka bibiri na cumi hoya na cumi na gatanu na cumi na gatandatu kuko twahuye ntarabyara ntangire ntarabyara kiriya yego kuko twongeye guhura tugenda andi avuka mu kwezi kwa kangahe bibiri na cumi na karindwi mu kwa kabiri wanjye akavuka mu kwa karindwi umuntu kumva amezi arimo twahuye ntabwo twongeye guhura duhurira ahantu twaryamaga bijisoro aratwara ni imineke n'inanasi ni imineke ariko ngira ngo niyo ndimo kuba dufite mu nzu irimo ibisheke yego sha mu cyumba hahoragamo ibisheke shaba uribuka umuntu umumama bigize kubera ahantu twari turi bari bamerewe nabi bahoraga batuzanira ngo abantu bateka bazana umumama ateka icyayi ashyiramo pira mu masaro abantu bo mu cyaro ibutare sha tukajya tujya muri siporo ndabyibuka ariko uribuka ba bantu ndabibuka bihorere ntacyo nshaka kuvuga none ubu ni icyamamare gikomeye cy'umukobwa disi hari umuntu nabwiye ngo uwo muntu ndashaka kuzamusaba ikiganiro ahita ambwira ngo nimba atari umujama wawe ngo mube muganira cyane ngo ntabwo bizakunda ngo ntabwo yakiguha ngo mudacira inga byatare mpita mubwira none se ubu abantu ngiye mpereza ikiganiro twavuga turi abashuti cyane ntiwabi ahubwo hari igihe umuntu ashobora kukwangisha undi muntu nyine abantu hari igihe umuntu afata umuntu ukundi kuntu uko atari kuko nyine nk'urugero ngewe ko kenshi kuko umuntu ngewe uko tubana siko ubana n'akana n'abandi bantu rero hari igihe ushobora guhura n'umuntu muri kesi runaka ukabamubwira nabi akumva ko n'abantu bose abantu bajya bareka kwibeshya ku bandi mwumve rero ukuntu ngewe na bijudu twitira mu gihe kimwe tugomba kuzajya kwipimisha
tukareba ibintu dufite duhuje byinshi. Ibaza ko twararanaga ahantu hamwe dutwite turya ibintu bimwe nta muntu ubizi ahantu twari turi twirirwa turyamye ako filime ziragwira siriya yo yarangiriye nanjye nzabaza ba mu boss nyirayo nawe numubona mbere uzamumba noneho hari harimo abakinnyi nako katubabare nacecetse pe maze kuba umumama abantu benshi batambwira ko nabyibushye nsigaye ndikiri mama ki reka nkubwire ufite rezo nk'iy'umunara byibuha wongere ubyibuhe umunsi uzashaka uzabigabanya huya barasaza reka nkubwire ndahumeka nkumva nkumeka insigane hari njye nkeka reka nkubwire subiza igihe neza kubyibuha bigakabya kandi n'ubu ndabyibushye pe hari urahari ukuntu ajya 25 sha wowe urananutse wowe uguze ibiro nkurusha yoo narusha kubitekereza reka ngo ako reka nkubwire wowe ntabwo ari byinshi cyane reka nkubwire impamvu umva nyine impamvu ngiye kubivuga njyewe ibuka ukuntu nakoze ubwo ingano sinameze nka nari nanutse nari mfite ibiro 68 ntabwo byari bikabije keka mbere yaho nari nanuye mbona biteye isoni nazanye twa tuntu twa hano noneho nongeraho ibiro njya gukora ubukwe mfite 69 70 ubona umuntu nta kintu abaye ariko reba kuva kuri ibyo biro dufate 73 naragabanyije ariko ni nka so reka nkubwire njyewe ibiro mfite 85 ari kugira ngo hazaveho ikiro keka mutazaza yararankubita byava ko tuzi iby'akawunga urya ntabwo ari kenshi ngira byibushya nuko njya numva noneho hariyo bambwiye ngo yitwa ngo ni mari ntabwo tuba twabitse twiga muri interineti njye ntabwo nabiriye ako sipesiyare zizanira ku kawunga ntibyibushya nta n'indwara itera ahubwo bishobora guterwa n'ikiyirishije noneho reka nkubwire njyewe nkunda sipesiyare wiyima saa sita na nijoro nayo rero kandi nta kintu na kimwe ntarya va none si hano mvira ibiganiro mfashe mikoro uvuze gutya unyibutsa abantu ako tumaze nkuvuge gato uzagende bakubrandingire bashyiraho ketchup tv ni bitanu by'itike kandi niwe uri bubimbe nawe ugomba kumpa amafaranga nahuye na mama wanjye yego dangote sawa rero nawe njya kukubwira ibintu kare nakoze kandi inshuro ya kabiri nongeye guhamagara mama wawe muravugana sawa rero natangiye ndi kuvuga ari ese ubwo se keja mpita mpaka mpindura izina nangiye kubaza hari abantu wari wahura nabo mu muhanda ako nari kwitegereje yakumenya mu by'ukuri nta kintu cyawe adakurikira ariko ukajya kumva arakwirengagije ku bushake sha birababaje ujya njyewe wenda amaze kubimenyera ko yaguhura nabyo kenshi ariko hari nk'igihe ureba nk'umuntu nyine wibereye mu bintu bye abirimo neza afite n'umugisha hari abantu bamuzi kandi abikora neza pe atari ibyo byo gupapira nyine reka nkwereke nyine ikintu naje gusanga kuri iyi si biragoye ko abantu nyine bafata ibintu kimwe njyewe iyo nyine mpuye n'umuntu akankorera nyine ikosa runaka mpita numva ko nimba tuvuge anyesa nkoreye amakosa mpita numva ni izina runaka nkoresheje ntabwo barira abantu bitwa gutyo nimba nkoreye ikosa ntabwo mpita numva ko ketchup ashobora kunywera ikintu cyiza nimba ntumye anyesi mu mujyi akakungirayo ketchup ashobora kungirayo rero naje gusanga ntabwo abantu ku isi tumeze kimwe ntabwo tumeze kimwe noneho reka nkubwire hari ukuntu uba ufite nk'umuntu njye nawe tukaba turi inshuti ariko abantu batuzi hanze ya kamera wenda kuko mbonye ngenge n'akahita mbaza ese amakuru ya bijo ushaka cya bijo mbona kirata urumva cya bijo ngo kirirata navuga izi ukuntu kirata cyane ntigeze kuvugira inyuma ya kamera ya cita ntitwekora kuri cya nimwe none nanone ndatunguwe
ushaka kujyamo cita tubabarire wiza kuturogoya urukumva ngucyabije ushaka ngo kirirata ngiyewe ntago nkunda kwita mbwira umuntu nyina ko kanya ntago yirata urabona ngiye kumusobanura cyane arirata ariko agaragara nk'umuntu wirata ngatambwiye ko nanone buriya nuko mutaziranye muhuye mukaganira nane umwana mwiza nkawe byorohera umuntu kubyumva ya nyine ikintu kiri mu buzima n'ukujyaginga umuntu mutarahura nyine ubona gutya naga ari byiza nyine kandi abantu turabikunda kubona umuntu gutya ni mumubonye ku televiziyo cyangwa mumubonye ku ifoto ukatumufata wowe uko ubishaka ariko naje gusanga bigoye urikumva nanjye nyine kukubwira nyine abantu bakunda kujaginga abandi bababonye inyuma kubona umuntu ku ifoto ukabona umuntu kuri video ugasanga nyine umuntu uramwanze cyangwa utajya kuba turi umuntu ameze gutya bitewe n'ukuri umubonye ariko mu by'ukuri njye naje gusanga atari byo ngewe nanjye najyaga mbikora ariko naje gusanga atari byo buryo uhe hari igihe uhura n'umuntu kwa mutekereza ugasanga ntago ari kwa njye reka nkubwire nabo umugabo wo guhamya ko abantu tubibeshyaho kabone nubwo njye nawe twaba duhurira muri filimi imwe ariko tutaraba inshuti nyine ngo menye umeze gute nyine ngo ngusure wenda mu rugo cyangwa se ngo duhurire mu bindi bintu runaka bidafite hano bihure n'ibyo dukora nshobora gukomeza kukwibeshyaho cyane niko bimeze ariko ngiyewe nanjye hari nk'abantu najyaga mfata nkaho badashobora nk'urunu rw'urujumba rutavuga cyangwa kuneye nk'umujinya n'ubwa mbere duhura namwe kananutse kameze gutya cyane ari meze nk'amunyo ngo se ntuntu akakantu kandi se gukina ibiki noneho bakabwira kurirambo nakararizina tabana murabyibuka twongeye guhura duhura ngo utwite umeze ukuntu umeze ngo noneho umuhanye biroroshye guhita mumenya umuntu n'umuntu disi ndamurenganya ngiye reka nkubwire hari nk'igihe umuntu yazaga ndashaka ariko disi hari umuntu ntaguciye mu ijambo hari umuntu nabonye nke ntaramuhura nawe duhuye nawe mbona niko ameze pe kandi umuntu nawe uramuzi niko ameze bibi binakina bibi ukuntu ateye muzima busanzwe niko ameze ni ukuri kw'imana imana imbabarije pe ariko ese ubundi buriya biba biterwa n'igikoko simbizi sinzi nabuze ukuntu si bibi nyine ariko wibye miliyoni 80 mabaho nguyu nguyu nsitsi wambonye ntabwo bihagije ushobora gukomeza kumureba ok guma utari kuvuga cita guma aho ngaho utari kuvuga ushobora gutuma arindi nkuru zicishamo kabiri amahero tuziranye kera cyitwa miliki uracyitwa miliki mbese ni miliki ni mirika ni mirika ntabwo ari miliki miliki bamwitaga miliki ngewe n'abamenye mana abantu muri kumva cita mu ngizwe n'iki ariko kenshi akujya umwegereza mikoro ntabwo turi kumwumva hariya ngiye mfite mikoro waba ubona ko utamenya ahantu kuwe tutafite ikibazo nari ndi kuvuga nyine hari igihe umuntu nyine uko bimunanira guhisha amarangamutima yiwe ugasanga nimba umuntu yirata buriya twese mu buzima tugira amadefu ngewe nshobora kugira ahantu nkirata bitewe n'ukuntu wenda abantu bamenya nshobora kugira ahantu nkaba naceceka nkava nta kintu mvuze bitewe n'ukuntu mbona situwasiyo imeze rero hari umuntu utabasha kumenya ngo ndaha ndakora ibimeze gutya ndaha ndakora ibimeze gutya ugasanga ubuzima bwe bwose abayeho nyine mu buzima bumwe ageze mu bana abiyemeyeho ageze mu bantu bakuru nyine ahantu hose akumva ko agomba kuremera ariko nyine icyiza ni uko nyine ubuzima tubamo hari iyo ugize amahirwe uhura n'umuntu ukubwira ibyo bikakugira inama rero iyo utagize urindanye n'upfa ikibazo rero hari igihe uba usanga batagirwa inama uwo muntu tuziranyeho ndabizi neza ko ufashe umwanya ukajya kumubwira ati rero umukuru wanjye reka mbigire gutya uzi buriya wemera ko hari igihe ushobora kubwira umuntu ikintu ahora ko atacyumvishije ariko akaba acyumvishije akabitekereza ko atari ko byanze bikunze bino burya ikintu umuntu abwiwe n'umuntu rimwe n'umuntu umwe babiri byanze bikunze niyo wabereka ko basuzuguye icyo kintu ugishyira mu mutwe wawe iyo uzi ubwenge ugenda ukosora kimwe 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 kimwe
ariko nyine abantu nimukazize mu judging abantu ushabona kuri kimana ni nkakunga batambonye wa bakumva ko dufite ikibazo ngo dufite ikibazo ngo nago yaje ujyana abe nakabazo kija nanaka nifuka ikibazo gahari tumeze neza nuko ngo muri kubibona abantu naba turanyuzwe pe ntago abantu basangira bafitanye ibibazo niyo byaba ari byo kurenza cyane nuge nago nabishobora oya Reka nkubwize ukuri umuntu nagira n'ikibazo na mugenzi wajya musaba imbabazi birangira uzi kwicara n'umuntu ufite ikibazo uzi ko buri kintu muvugana ubundi buri kintu muvugana ni hahandi nyine bivaho umuntu asanga twicanya ngaha cyangwa umuntu adutumira ngiye nawe akabona azi ko turi timu turaje twicaye nta n'umuvugana n'undi umva umwamugaragaje isura itari nziza nyine imbere y'abantu Nero abantu mwige gukundana ko na Yesu Kristo yaradukunze hajya nago mwemera oya ko na yaradukunze kandi naca ntacyo nakimwe yadutaziranye ntago none umuntu akagukunda akagura urukundo mutaziranye rero nangwe mukundane pe kuko kwibi bibamo urwango uravunika cyane nimba ari ikintu kibi mu buzima n'ukwanga umuntu no ukanga umuntu atabizi kumwanga ukabanga uremere mu mutima wawe nabo no kwanga umuntu abizi kanye by'abandi bantu batanga igikombe cyo gushimira umuntu ako ngategura award ya danje shimana nzi bigufashemo amina ngategura award iyo umuntu nyine wamfashije cyandamuzi ako wataza yego tuzafatanya gutanga ako baratwirukanye muri bamenye ako ashanaga batwirukanye twimubeshera cyatwimubeshera bwe imana hari abantu tujya duhura bakambwira uribuka hari ahantu nabonye muri bamenya kanimbagarutse hari abantu banyandikiye niba atari we ni bijo noneho barahareba birarangira ako si we na bijo ko mutaza ese mwaragenda wundi kutajya gukina ahubwo se we kutajya njyewe mvuye ubwo epizode ikurikiraho turimo ubwo nanjye mvuye kutajya gukina aha simbizi kandi reka nkubwire ndakennye muri seri urakennye ndakennye Imana ishaka amafaranga. Amen. Somera iduwa nziza, Imana ima amafaranga. Iduwa ni ibiki? Nsabira Imana. Imana, ndeka ngusabe n'Imana kenshi. Ni ukuri Imana iguhe ibintu byiza wifuza. Kandi bitunganye mu maso yayo. Kuko hari twifuza ibintu twege kubitanya n'amarangamutima yacu ko imbere y'Imana atari byiza. Rero Imana irebe mu byo wifuza byose, irebe ibinogeye amaso yabyo, bitaziratana, bitaziyemerana, ibiguhe. Amen. Cyane cyane ko amafaranga urayakeneye. Iguha amafaranga ariko niyo yaguza uzibuke guha abatayafite uzibuke gufasha amen imana yame izandinde kwibagirwa nari no wansomeye ni ukuri ya ntuzanyuma ngiye nunyagirwa nzagaruka nongere mbivuge ngo biyakambure ariko mu by'ukuri imana iguha amafaranga pe amen hari ukuntu kera twajyaga twigana abantu kuri tele bakora vlog ndabizi umva rero mba telesitori umva rero ufungura YouTube byaranshanze narasetse ndavuga se umva ko icyapa ajyaga mbwira ngo umva ngo njye ibintu bya YouTube wapi ngo nuno tukatira amavuraga y'abantu ngo ndebera nk'uyu nguyu ngo ubusiguyane umva tukabigana nkajya mbwira ati kandi wowe ushobora kuzashinga YouTube ati njye ntabwo nayishinga ntibishoboka ntibishoboka ngo yaba miliyoni zingana ngo nishinga ntabwo yashinga ese byaje kugenda bite sinjya kubona utayima ngo hi guys noneho ubu naratangiye ngo he ngo subscribe kuri YouTube channel yake Imana ndabasabye mukomeze mumfashe noneho kuvuga bigenda byaguka umva naribonye akusuko reka mabwiza ukuri ke cyapo mbere nago nanditswe azi kuvuga ariko nago ngira yimenyeye kuri YouTube nibwo abantu babimenya ko ngira nari mvize kuvuga nago mvuga ariko ndukuri okay icyambere nuko nyina bishyizemo umuhate ukagira imbaraga kandi ikintu cyambere mu buzima no gukora iyo umuntu akora kandi ashaka inyungu nukuri ko imana iguha inyungu abantu bakomeze bakore like basharinge abasabu biyongere nukuri shana bigusabira pe ku buryo byibura nko mu kwa 10 cyangwa mu kwa 12 umwaka uzarangira ufite 100,000 birashoboka rwose ubwo aka kanya nawe ufite ntabwo abatekerezaga ari reka nkubwire njya ku munsi wa mbere nkora ikiganiro ntabwo ngewe numvaga ukuntu rero ndi bugikore nta kintu kiriho usibye aka intro kari kariho mana yanjye neza umusabu wa mbere yari mutabazi hari rero abasabu barindwi wowe wabaye wa 10 eme abo wa 9 uriya ni nawe wamfashije uriya ni we wamfashije ankora ku kaganiro ara na ka prodding babawe akajya mpamagara ngo uri kubagura umupfumu wawe akorera gurutse mbona abantu baraje mu mezi abiri kabariyo dufata abantu 50,000
nukuri pe imana ikomeze gushyigikira kandi imana ikora mu bantu bayo mukomeze mushyigikira none uhereka ngusaba ikintu kimwe uzicare upange plan ku muntu yagukorera ugasara uhita uyinkopeza yankorera ngasara ariko uhita uyimwe hamwe ikorere ndese wowe jye uyinkorere ntusi bwumva nago oye uzayimbwira bise ngo kuganira bisanzwe cyari kanwereke ibiki uzi ikintu cy'ambere nawe wabitekereza umuntu wese ufite umwana blank ya mbere ushobora kumukorera ukamucanganyikisha n'umwana ku mwana pe nuko cyereka ari nko kumufata gutya ariko kandi umwana ntago ngiye nakifuza kwajya kuri kamera nyine nyine byo nkubwiye iyo neo blank irenze cyangwa mu buzima iki indi blank ukeka umuntu nkunda nawe unkoreho prank rwo nyine ngira ko agize ikintu kibi nyine mu buzima oya rero urumva nizo prank aziba zigiye kandi izo ngizo ntago zakushoboka kuri ngewe biragoye ko siwambe ikikizo ambwira ngo muhure mu mugingo ngo baramugonje bigenze oya oya biragatsinda nyine mu izina rya Yesu ariko ako nzayigukorera yo ariko reka rero nkubwiye uzi ko unkoreye prank ubu ngubu cyo kuje nko mu rugo cyangwa gatuma umuntu cyakara ndi muntu tumye ariko yo nabiye yo mana nago bishoboka ndagura kaga kamera bambara ku ishati nkubwire sha ari nje kureba pe mfite ikibazo wowe uwe nziza nkure sha reka kubwire nago bishoboka nago bishoboka ndakora izo ngize byidi ntago zakunda ntago byashoboka sha nago izo zakora ariko nayo wankorera rega nkuko umutima oya ako nje nje gukorera reka nje nifungura YouTube channel simbizi niba nzayifunga ariko nyifunga nibiba sha nibiba neri nakorera tuzakora korabo umva se nakorera ikibazo ni kushaka kurwara umutima oya nta kibazo umutima wanjye cyakomeye nagenda bagashitura ni ukagaruka ariko sha nakora prank bikagusha oya nta kibazo nje ikibazo rero wanambona uhamagaye mutabazi yagufasha nyine ako ngiye ako nacyo tayikoye cyane muhamagara wese nacyo yagufasha ngera muntu umwe wamfasha ariko ako bagufasha ari nta bana bandahaza umunsi umwe nzahajya kire kamera ku muhanda nanjye ndyame ntegereze ko asohoka ikintu nako yo aho gusha kwambara ibyo utigije ko ngo nsohotse mu rugo urakubonwa n'abandi batari ngewe nzacunga ufite gahunda yo kuza mu mujyi oya ariko reka ndege kuzimba uzwa hari gena shinduka nkubwiye ndi gutekereza umva nkubwire si byemeranye nzo wallahi nongera kunwerera prank ikamfata shout out everyone nta kibazo abantu si babyumva ni nyikori igaca uzananyishyura nikora uzabona amafaranga sawa eh nanjye ni nyikori gapfa nzayago nanjye nzaye gukore no no sha nuko nanjye ntabikubwira nta kibazo sawa ngenda bitegereje ndabizi hari abantu benshi bari bagukumbuye bari bakumbuye akajwi kawe yige kajwi kanjye ako tuzajya gukora indirimbo ndikareho nkubwire abantu cyakoze iyo ndi mu rugo ndaririmba pe ntetse ndikumesa kogaho ntago njya ndirimba ako ndi kuteka umva yo ndikora ibintu bine umujinya kumesa mba ndi kuririmba iyo ntetse ndimba ndi kuririmba rero kujya muri studio oya nukwishimisha ndewe nara ariko ikirisho oya apa indirimbo iri seri ariko itazumbwa n'abandi bantu nzabanza njye nyumva njyenyine mbanze nshire ku bute n'ubwo y'ubuzima uzakorera umugabo y'urukundo wawe rero yo cyangwa y'abana bane nibabwira ngo bana bane urabitse gushyigikira mu bintu byose ariko aho ngaho pe uzambera manager kuko nabamenya yari ari kumbwira ngo indirimbo zanjye ngo zakanga abana ngo wajya babwira umwana ngo mu gikoma vacya tuvuyemo indirimbo ya kecabu bikibeshye ariko nanjye iyo ndi koga hari ibintu bibiri njya numva iyo ntari kumva jihadi numva indirimbo koga no guteka wanjye iyo ndi koga ntabwo naririmba kubera ko ahantu nogera ni hafi y'icyumba cy'umwana yakumva ariko ndi guteka no kumesa ndabikora ariko njya wumva ukuntu uyu muntu ari kuririmba ari mu mirimo irihuta nyine ushiduka yarangiye abantu rero mwarimu kumbuye bije mwamubonye bari bamumbera bari bagukumbuye okay hari abantu bari bahoraga bavuga ngo bije yagiye he bije rero cyandahari penda dore nguyu arahagaze
aricaye araryamye arakomera hari mu buryo bwose bazajya bancaka ajya kwa sarone meza kuri YouTube ndiye mubaza ikicyaha manager eh ngende manager ubu ngubu umuntu wese ushaka kumukoresha wamamagara ngo urakora nibigenda ngakora nibigenda yee tubibona bibanza ku mafilimi y'abantu batandukanye zisobanu urakora nibigenda tugane rero ndahari penda hari meze neza nduma mushima imana cyane nuko mibona penda shima imana nyagasani ndashima imana cyane kandi nanjye narimba kumbuye abari bankumbuye ndabakumbuye atari bankumbuye nihangane kumbona yi none ajye umuntu afungura siko rufite undi mutumirwa ngo ni nungu ni iki mbasha nuko ihangane pe mbabarire kuko byagenda kose arakubwira abireke ataza kugira ikibazo ariko abantu bari bamumbuye nukuri pe ndahaje arahari azahora ahari ndashima imana cyane kicane ngukumbuye bijuka nkubwire mu bantu numvaga nifuza kwakira kuri cano yanjye bwa mbere wari urimo ariko kubera uyu mubyeyi aba ari bize tugacuruza forode shawa urabizi ko nawe nyine ahantu mba ndimba meze gutya ntuje aba ameze gutya ariko ntabwo ari bibi ariko umwanya tuvugana kuri telefone tujye dukora ibiganiro kuri telefone baturambirwa nuko nta biganiro bya audio bibaho tuzahakore nko kuri Kiss FM twe duhamagara kuri umutima uri mu mutima yes ariko ndishimye n'iki gihe uboneye umwanya tugahura gahunda yacu yari ugusangira tukiganirira ndagushimiye cyane kuba wabonye wanyitabye wafashe umwanya wawe ukaza tukawumarana twe dufite ukundi dusanzwe tubanyeho wenda ntago byo birahangaha ariko niyo mpamvu ndi kumubwira ngo yigomwe kuba yamaye umwanya ubu hari gahunda ze zindi yisha kubera njye cyabyihorere wabyeyi we abantu bashatse ba kuri kimana cyose ko ngukunda ari nayo ndagukunda ndagukunda uzuko nzakuzanira ururabo wow nzakuzanira ururabo nkuzanira agashokora urabizi ko zigaragaza urukundo bitewe n'iyariyo hari na shokora batwari bagiye gusaba imbabazi ndakuzanira urukundo kugira ngo uzanye nyinshi uzanire n'izo gusaba imbabazi noneho nindangiza harakantu nzazanje kugusaba ok mwakoze kunjye kwenyesha ikiganiro kuri YouTube channel yanjye we turayifatanyije njye na Bijou turayifatanyije icano umva rwose mukomeze mumushyigikire umuvandimwe nicyo mbasaba pe mumushyigikire abone amata y'abana abana bane ntabwo ari benshi ntabwo ari bake nako ntabwo ari no kurya abana bane ubundi ngo ndashyiramo n'imfura bane bose imfura ikeneye minerivare ikeneye ibiki ikeneye ibiki abato noneho bariya abana bakura vuba shawe umwenda umugore uku kwezi ukurikira ntabwo akwambara rero mukomeze mumushyigikire no kuri Neri mukore subscribe nongeye mbisubiremo like share na comment ubundi bizanshimisha kugaruka no mu kwa 12 byabaye ibihumbi ijana dufite cya kintu cyawe giteretse nka hano kandi mu kwizera bizakunda hamwe n'Imana nta kidashoboka amen ya n'iyo wakoze sheri nawe wakoze Imana iguhe umugisha ikumere ibyiza igukubira ishuri igihumbi amen ibyiza wanyifurije nawe Imana iguhe amen mwakoze kudukurikira yari umukobwa wanyu yari umubyeyi wanyu nimba umuhanzi azajya avuga yari umukobwa wanyu bye bye.